Urabizi nawe, umutima gwaje guhora gutekereza ubuzima bwawe. Ugize ngo iki? Numva mu rukundo rwanjye nawe twakwihorera mu rukundo. Yes. Ariko nawe urankunda tu? Ndagukunda cyane. Ewana, I love you too, ewana. Warabikoze, Mwami Yesu. Ugize ngo iki? Uri Imana yadutabaye, uri Imana yakoze imirimo, uri Imana yarengeye abana bayo, uri Imana yakoze ibitangaza. Uyu mubyeyi wavuze ko wamukoreye imirimo, uyu mubyeyi wavuze yuko wenda kwigaragaza, izina ryawe rigahabwa icubahiro. Oh, amina, haleluya, haleluya. Yesu, urakora imirimo. Yesu, uratabara. Yesu, urarengera. Twese uraturengera. Mutabare kandi umurengere. Ibyo uvuze ko uzabikora, uzabikore. Uzamurinde mu bibazo hamwe n'uyu nguyu, nawe uzamurinde kuko uri Imana wakoze imirimo, waramutabaye, ukora ibitangaza. Himbazwa, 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 himbazwa Mana, himbazwa Gitare, himbazwa ukora imirimo, himbazwa ukora ibitangaza, himbazwa wowe uturengera, himbazwa wowe uturengera, himbazwa wowe uturengera, himbazwa wowe utabara ugakora imirimo n'ibitangaza. Umukandakande, umwomore, umugereho, umwomore, umugereho, kugira ngo imirimo yawe yigaragaze muri we. Amina. Haleluya. Amina. Haleluya. Amina. Haleluya. Amina. Himbazwa ukora imirimo n'ibitangaza mu isi no mu ijuru, wowe watabaye Daniyeli mu rwobo rw'intare, wowe watabaye Shadurake na Meshake. Himbazwa kuko ukora imirimo n'ibitangaza. Himbazwa, Mwami Imana, himbazwa kuko wamurengeye. Uvuze ko usanze muri uru rugo ukamugirira neza uyu mubyeyi, ukagirira neza n'umutware we, ugakora imirimo n'ibitangaza, ukamuhindura, izina ryawe rigahabwa icubahiro. Ngaho himbazwa Mwuka, ngaho himbazwa Gitare, himbazwa gukora imirimo n'ibitangaza. Yewe we, yewe we, uramutabaye. Himbazwa, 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 himbazwa. Urakoze kubera ubatabaye muri uru rugo, ukabarengera kuko uri Imana ukoze imirimo n'ibitangaza. Yesu, amen. Amina. Imana irabatabaye. Urakoze. Nawe Imana iragutabaye cyane. Amen. Kambe ngiye rero, ntabwo ndindaga. Reka tukakurenza irembo se. Oya, nta kibazo. Reka tukurenze irembo. Oya, nta n'ikibazo kirimo, nta n'ikibazo kirimo. Reka mbe ngiye. Wakatwerekeza umuntu. Ayaya, niyo mutamperekeza nta kibazo. Oya, tuguherekeze first. Wakoze kandi kuza kudusiga. Nzanagaruka. Imana yakoze no kuza gutuma hano. Aha. Yabonye ukenewe kuza kudusengera. Njyewe n'umugabo wanjye. Une niwo mugabo wawe? Nawe yakuregeye. Se chéri wawe, usuhuza. Yakuregeye, suza umushumba. Nawe yakurengeye. Yewe pastor. Namwe murakoze cyane. Kandi uzagaruke. Nzagaruka cyane. Imana irabakundaga, ivuze ko ibakundaga, ivuze ko izakora imirimo n'ibitangaza, ivuga ko izabahindurira amateka, ivuga ko igiye kohereza amamodoka 1000, amadege umva n'amagare n'amafarashi, byose ikazabiringaniza. Kandi bivuze ko izabikorera kwiyubahisha, ivuga ko izakora imirimo, ivuga ko izagerageza igakora ibishoboka byose Izabikore. mukabona Uwiteka. Kabisa. Haleluya. Amina. Haleluya. Mwuka Wera ariko yakugezeho. Yewe. Mwuka Wera Rwose niwe nibyo wanzuhura. nkore, reka ngushimire, nguhobere rwose. Uzagaruke. Nzagaruka. Uzagaruke. Kugarukaho nta kibazo byo, nzagaruka, ni ibintu byanje. Imana irabakundaga cyane kuko Imana itanze imirimo, ikora n'imirimo myinshi itangaje. Humura rero, ibyo ngibyo ni ibintu bishoboka. Pastor, n'amavuta. Ku Mana byose birashoboka, ku Mana byose biratangaje, ku Mana bifite imbaraga, ku Mana nta kidashoboka. Wo humura, humura. Sawa sawa. Sawa, kandi ntabwo barengeje irembo. Sawa. Reka nsigare n'umutware. Musigarane, sawa. Sawa. Chéri warakaye. Siri, ntabwo abonye ko ari pasiteri aje kudusengera? Pasiteri muhoberana kuriya? None se ko kunsiga amavuta y'Imana.